urabona kandi ko kibazo cy'ubumwe n'ubwiyunge. Hari ibibazo by'abahutu, hari ibibazo by'abatutsi, hari ibibazo by'abatwa, ibyo ni ibibazo igihugu cyanyuzemo kirwana nabyo. Kuburyo navuga ko akenshi abantu bongera no kubigarura kenshi n'abafitemo inyungu za politike kuruta ahubwo hari ibibazo bicecekwa bitewe n'impamvu kugeza ubu zidasobanutse, sibye ko byo nzumva. Ndagira ngo nkubwire ko kugira ngo biriya bihugu cyane cyane byo muri Aziya bizamuke, igihe cyarageze hari aho byageraga bakabona ko basa nk'aho barangiye, ariko bakavuga bati nihashaka hazasigara umuntu umwe ariko tuzakomeze tube twe kugeza igihe tuzazukira abazabaho bazabaho ari abantu bacu. Sinzi niba uri atari fotokopi. Nigeze kukubwira ingorane ikomeye. Kimwe mu bibazo dufite Abanyarwanda ni uko dufata ibintu bitari ibibazo tukabigira ibibazo, nk'urupfu tukarugira ikibazo, tukumva yuko gupfa ari ikibazo kurusha gukena, tukumva ko kubaho nabi ari oya kutabaho ari ikibazo kuruta kubaho nabi. Iyo ni imyumvire tugomba kurenga kugeza igihe tuzumva yuko aho kubaho nabi wareka kubaho. Aho sinzi niba uri kubyumva, ndakurikira. Ni ukuvuga ngo iyo abantu bataragera kuri iyo myumvire batagera ku rwego ntibashobora kuri urwo rwego ntibashobora no gutera imbere. Kubera iki? Hari aho bizagera bibe ngombwa yuko kugira ngo twikure mu bibazo turimo bisaba ko hagira abapfa. Ariko ubundi amateka atumarira iki? Byari gihe nibaza ubundi iyo twiga iyo tuvuga ko twiga amateka bayaca hejuru ubundi twize iki? Nibaza ko umuntu ashobora kugwa kunambara kubera impamvu. Oya reka nkubwire, umuntu witwa Fred Gisa ni umuntu iyo ukurikiye amateka ye usanga yarashoboraga no kwigumira mu Bugande we nta kibazo cy'imibereho yari afite kurikije urwego yari ariho kubaho. Nta kibazo cyo kubaho buriya yari afite cyo kubaho, ndavuga bya bindi bavuga by'imibereho. Ariko bitewe n'uko yiyumvaga yumva yuko ashobora kwemera no gupfa, ibyo byahise bimubaho. Sinzi niba uri kubyumva. Ayo niyo bita amateka. Ubundi nuko twagombye oya noneho ntabwo rero nta somo ibyo ntabwo dukwiriye kumva yuko keretse niba twumva yuko twageze aho twajyaga. Ariko dukeneye kumva ko niba ari n'ikibazo cy'intambara y'imyumvire bibaye ngombwa ko hari abayigwamo bagapfa bazira guhindura imyumvire bagomba gupfa. Aho ngaho ndakwemera. Niba ari ikibazo cyo kurwanya ubukene hakaba hari ari ngombwa ko kugira ngo igihugu cy'u Rwanda kizakomeze kuva muri wa murongo ugihora kibarirwamo hari abagomba gupfa, tugomba kubyemera. Ariko igihe abantu bacyumva yuko gupfa ari ikibazo mu gihe gupfa bishobora kuba ari inzira ari igisubizo. Ariko nk'abakirisitu sinjya numva nabo banavuga ngo na Yezu ngo yarapfuye ngo urupfu rwe ngo babonamo ubugingo. Ibyo bintu ubundi biba byumvikana mu mitwe y'abantu. Niyo mugabo sinzi niba njye mbona dufite ikibazo no mu myigire no mu myigishirize yacu. Abantu ibintu byo barimo kubigisha ibintu bibaca mu matwi aha bigasohokera nta kintu bafatamo cyo kujyana kugira ngo agishyiremo ubuzima bwe. Niba Yesu katuvuge Yesu nk'uko muvuze yarapfuye urumva kikaba igisubizo. Niba nawe sasa rero ubona ko hari ikibazo cy'ubukene cyangwa cy'imyumvire mu Rwanda cyangwa mu baturage cyangwa mu bantu bari bo bose ukavuga uti hari umuntu ugomba gupfa kugira ngo iki gisubizo kigaragare, hanyuma se ikibazo kiri aho ngaho. Amateka yacu Abanyarwanda yakabaye uburyo bwiza bwo kuvomamo imbaraga zo gukemura ibibazo. N'ubundi amateka nicyo agomba kukubwira kugira ngo igihugu cyaguke kigera ubwo kiba igihugu gifite umurongo
kigera ubwo cy'igihugu n'abazungu bazi bavuga bati nicyo gihugu tubonye mu biyaga bigari gifite gahunda kuruta izindi kandi abo bazungu bakabara nahamyaga nanone yuko mu biyaga bigari ariho hari izo twita ruwayome cyangwa ubwami buroruganize kurusha ubundi bwose muri Afrika sinziri muri umva icyo bivuze ibyo bivuze ngo mu Rwanda niho hari gahunda iroruganize mu birebana n'ubuyobozi n'iki kurusha andi yose muri Afrika kugira ngo ibyo byose bigerweho bya ibyo bintu byagerwagaho kubw'amaraso y'isezerano hari abantu bapfaga bakavuga bati kugira ngo ubumwe bw'igihugu bugerweho bariya abantu baze baba abanyarwanda barapfaga yanyuraga benshi bari bavuze nta n'umutababajwe n'uko yatuye